ariko itekinika mbabwira noneho ni intwaro ya leta ya FPR Inkotanyi niyo itugejeje ahangaha kandi niyo iduhamije ahangaha, ni nayo iburizamo imishinga yacu. Iryo tekinika ni intwaro idutwara abahanuzi bacu buri gihe. Ikimbabaza nuko tubizi ariko tukagumya tukicecekera, tukagumya tukarebera. Ubwo rero tuganira kuri iri tekinika, ndashaka ko tuza kurangiza tuvuga tutesi iri tekinika nk'intwaro ya kirimbuzi. Iri tekinika tuzarikizwa n'iki? Aho hano ndagira ngo tuze kuhaganira, tuhagere tuhaganire. Ariko rero dusangiye ijambo, ngewe ndagira ngo mbahe ijambo, mbaze ko mumpa buri wese, wenda pa buri wese nk'abantu 10 buri wese ambwire ikinyoma gikomeye abona leta y'Inkotanyi yakoze. Umugabo witwa Semuhanuka ngo yabwiye umwana we arimo amutoza kubeshya, ngo aramubwira arimo amukocinga bigezweho kushyira mu Cyongereza, amukocinga bamuga ngo nabeshye. Noneho umwana ngo aramubwira ngo dawe ngo ndahagurutse ngo nisumbukuruje ngo nkojeje umutwe ku ijuru. Umusaza ngo aramubwira ati icyo cyugisubizeho kuko icyo kiranyagisha. Ndagira ngo rero mumbwire abantu mwe ikinyoma muzi cyanyagisha iriya leta mwumva yakoze. Ikinyoma kimwe gusa turagiheraho, nimukimbira turagiheraho dukomeze kuganira. Bumva amasegonda wenda 10, ariko abumva deje ikinyoma bagifite hafi nibakimbwire nyandike duheraho tuganira. Ijambo ni ryanyu. Yego. Ivuga ko yahagaritse genocide. Ivuga ko yahagaritse genocide. Yahagaritse genocide. Yahagaritse genocide. Yego. Benyandikira. Aha, leta ya FPR Inkotanyi ivuga ko yageze ku bwiyunge bw'Abanyarwanda. Twakoze ikiganiro gikomeye kwitahuka na Serge uri hano cy'amasaha 3 tureba raporo yatanzwe na Senateur Ndayisaba Fideli avuga yuko ngo ubwiyunge bw'Abanyarwanda ngo ugeze kuri 95%, ariko hakazamo indi mibare habanye avuga yuko hari uturere tumwe ngo basanze hari ingenga bitekerezo nayo igeze kuri 30-45. Iryo ni tekinika. Icyo kibazo cy'ubumwe n'ubwiyunge twacyanditse. Ikindi kibazo mumva ahantu, ikindi kinyoma gikomeye cyanyagisha cyarimbura abantu FPR yakoze. Yego Serge. Iterambere ngo leta y'Inkotanyi yateje u Rwanda imbere. Reka sinzi nimba muri mwe nta bantu nohereje aka link umuntu witwa Eric Bagirubusa dukoreye yerekana uburyo umujyi wa Butare aho basigaye bita ngo muri district ya Huye uburyo ari amatongo abahibuka muri buku buryo vraiment c'était akarere keza cyane. Iterambere. Icya gatatu, icya kane we ko abaturage bafitiye icyizere ingabo z'igihugu, nimba bafitiye icyizere ingabo z'igihugu, none bakaba bagiye none kuvuga ko buri muturage wese yitugira imbunda ye. Icyo kintu icyo ni itekerezo. Dufata icya gatanu noneho duhera aho ngaho we yego. Abacengezi intera hamwe urwanya igihugu wese bamushyira muri iyo kategori. Wene nicyo we ko nta moko akibaho mu Rwanda. Icyo ni ikintu gikomeye. We ingabo z'u Rwanda za Habyarimana arizo zaje. Ikibazo cy'indege ko Habyarimana aribo bamwishe ngo kuko umugore we uhereye ku mugore wa nyuma
wego amatora bara icyo nicyo nise itekinika mu rwego rw'amateka n'amategeko yego tekinika avuga bamwe tuvuga muri iki gitabo yego mu rubanza rwa Diane n'u Rwanda Yego. Ingabire yego agatekinika hambaye icyo nicyo nise mu gitabo nakise itekinika nk'intwaro y'ihonyoramuntu muzagisangamo inyandiko yanjye ihera kuri page 139. Ibibazo byose rero mwavuze byose bifite icyiciro bizamo mu rwego rw'itekinika. Itekinika rwose ni intwaro ya mbere iriya leta yakoresheje kugira ngo ibiheranye abanyarwanda kandi ibirimo yicira n'umuhanda wo kuzabaherana ubuziraherezo. Bari bavuze ngo vision ngo 2020 ubu barimo barandika vision 2050 no kuvuga icyerekezo 2050 kandi ejo bundi barivugiye ko mu cyo cyerekezo 2020 ngo bageze gusa kuri 15 bagera ku ntego zabo. Nizo ntego bavuga bagezeho nazo buruzigiyemo wasanga hari byinshi bita ko ari insinzi kandi ari amahano bita ko ari insinzi kandi ari amahano nk'icyo bavuga ngo umujyi ngo wa Kigali ngo wabaye vraiment umutako ku isi ariko umujyi baciyemo bene bawuciyemo abakene se uwo mujyi wavuga ko ibyo ni insinzi cyangwa ni amahano. Ndagira ngo rero mbabwire yuko itekinika mu by'ukuri ni intwaro leta yakoresheje ku buryo iyifashije niyigejeje hariya ku buryo navuga rwose yuko n'intwaro izingizi zica ntabwo ari z'ubu ngubu zifite uruhare rukomeye mu gushinga imizi y'iriya ngoma. Ni icyo ikinyoma gikoreshwa mu nzego zose. Natangiye mbabwira itekinika nk'uko rimenyerewe mu buzima busanzwe. Buri wese azi mu buzima bw'abanyarwanda busanzwe ikinyoma ko ari cyo cyahawe intebe. Igihe abantu barangije gucecekesha abaturage bakabatera ubwoba, bamara kubatera ubwoba bakivugira none ibyo bishakiye. Umuntu abantu bakaza bakamutwara ku manywa y'ihangu bakamujyana akaburirwa irengero. Ejo ukumva umuvugizi wa polisi arimo avuga ko uwo muntu agomba kuba yarahunze igihugu. Hashira iminsi kandi akazemera ko ari we umufite. Iryo ni itekinika. Abanyarwanda bamenyereye yuko bababwira bati tubazaniye iterambere, abanyarwanda bakabyemera. Ku munwa bakaba banerekana ko bishimye cyane kuko kuri iryo terambere rihari n'uwo mutekano, ariko mu by'ukuri barashiriyemo. Niyo mpamvu mubona abanyarwanda benshi bahungiye mu madini. Ariya madini baherutse gufunga, uriya madini mu by'ukuri ni ubuhungiro. Mwese rero iryo tekinika mu mibereho ya buri munsi y'abanyarwanda murarizi. Natanze ingero nyinshi. Madame avuze itekinika ryakoreshejwe bagira ngo baburizemo ukwiyamamaza kwa Diane Rwigara, kugeza n'ubwo bakoresha n'abapfuye kugira ngo itekinika ryabo rikunde rifate. Bakavuga ngo umuntu ngo yabahaye amalisiti ngo arimo ngo n'abapfuye, ngo nimero z'indangamuntu ngo z'abantu bitabye Imana. Bakajya kuba zikuraho bari biruhukira, bakaza bakandika amazina yabo, bakandika nimero z'amazina yabo, bakavuga abo bantu umwari Diane Rwigara yari yabatanze abahaye akanama k'amatora kayobowe na Professeur Kalisa Mbanda. Kandi uwo Diane Rwigara bavuga ari nawe wujuje imikono mbere ari byo ya Perezida Paul Kagame, ariko kuko yayujuje badashaka yuko yatambuka barabanza bacamo kabiri bavuga ko igipande kinini kitemewe bategera gushaka indi. Mu minsi mike cyane bayayibonye
bashaka iryo turufu. Ni ukuvuga ko iryo tekinika badatinya no gukoresha n'abazima n'abapfuye kugira ngo bemeze ibyabo, kandi bazi neza yuko atari ibyo. Icyo kintu nanone cyo gukoresha iryo tekinika, ntibatinye no gukora ayo mahano yo gukoresha abapfuye, kwica umuntu. Muribuka icyegeranyo cya Human Rights Watch cyerekanye bari abantu bagiye bicwa bataburanye, ibyo bita les exécutions sommaires, kugira ngo babihakane. Hari abantu bagombye kujya gushaka, bashyiraho igitutu imiryango yabo, abantu barahaguruka bemeza ko ari bo bavuga ko bapfuye kandi ko bahari ko ari bo. Abantu bo mu miryango babuze umuntu bakemeza ko babeshye, ko leta ko Human Rights yabeshye ko uwo muntu wabo bavuga yapfuye, ko mu by'ukuri atapfuye. Urumva ko icyo ni ikinyoma kirenze ubwenge, ku buryo uwapfuye umusimbuza umuzima kugira ngo uhakane ko wamwishe, ku buryo ukoresha uwapfuye kugira ngo agufashe kwicaza ikinyoma cyawe. Maze rero ngera no ku rugero noneho rw'ubwicanyi bagiye bapfukirana bakoresheje ikinyoma. Nabahaye ingero namwe murazizi nyinshi. Bagafata umuntu bakamwicira ku cya Semakamba, bagafata umurambo we bakawihutana bakawujyana muri morgue mu bitaro by'Inyamata, bagashaka umuntu w'icarutsi agatelefona umuryango we bati umuntu wanyu yarapfuye mujye kumushakira Inyamata, bashaka ko uzareba uruhererekane rw'uburyo byagenze kugira ngo umuntu yitabe Imana atazabonamo neza akaboko ka leta cyangwa bizamugora. Urumva icyo kinyoma kijya no mu kwica, kigahisha n'umurambo, kikajya no kubeshya, kigategeka n'abantu kwishinja ko aribo baba barishe umuntu. Icyo ni ikinyoma vraiment kidasanzwe. Nagira ngo mbabwire rero ko mu nzego zose z'ubuzima bw'igihugu ni ikinyoma cyakoreshejwe. Nkavuga bwa kabiri, itekinika mu rwego rw'imihigo ya leta n'igenamigambi. Ninde wampa urugero? Twabivuze nk'urugero rw'ikinyoma gikabije mu mihigo ya leta. Serije atubwiye ibyerekeye ubumwe n'ubwiyunge, sinzi nimba ariwe wabivuze, ariko ingero ni nyinshi. Ninde utekereje aka kanya nk'ikinyoma gikaze? We nkeka ko no mu byo twavuze byose icya mbere buri kizanabatera umwaka iriya byo kuba barabubatse za memoriyo uvuga ko ari za jenoside y'Abatutsi, ariko ko mubazi neza ko imibare batanze y'Abatutsi bapfuye bafashe masakire bo bakoze, barasamura ku masoko bakabarangiza bafata amagufa yabo ariyo bashyira muri za memoriyo, akaba ari byo baberekana maze kuvuga ko c'est inouï. Donc ibyo ko mu byo bazatekinika byose kiriya kizana bateruna. Twigeze kuvuga yuko mu by'ukuri muri hano benshi ndumva mubyumva, ndumva nka Ambasaderi Ndagijimana icyo kintu yarigeze kucyandika nanjye, yuko mu by'ukuri nk'abafashe kiriya cyemezo cyo kujya kurunda abantu amagufa, ibisigazwa by'imibiri y'abantu, mu by'ukuri ni abantu batapfushije abantu batari banahari. Kuko ntabwo ushobora kwemera ko umubyeyi wawe hari uwamujyana ngo amushyire hariya, ntabwo ushobora kwemera ko umuvandimwe wawe hari uwamuvana aho yaruhukiraga ngo amushyire hariya agererwa amwereka abanyamahanga. Nk'ubwo urumva ni tekinika. Noneho wareba nk'izo nzibutso mu by'ukuri icyo zimaze, icyo zikora ni iki? Inzibutso zikora iki? Mwabantu genda baha ijambo kuko mumaze umwanya munini mutavuga. Yego, amadovize akinjira, imishinga ikinjira, ngo abantu barashize ngo nimuduhe amafaranga kugira ngo twite ku bacikacumu, kandi barimo bakora indi tekinika kugira ngo nk'uwari ushoboye kurevura
w'umucikacumu bamucecekeshe Diane Rwigara mwene data wende yadahunga nawe abari hariya Kizito bariya bose ku rundi ruhande bakavuga ko barimo basaba amafaranga kugira ngo kandi bakanabwira n'abanyarwanda nicyo bari kurarira bakakikura bakakibaha ngo baragira ngo bafashe ngo bacikacu kandi ku rundi ruhande barimo bakora itekinika nanone ryicaza abacikacumu murumva mu mihigo wa leta noneho mwigena migambi rero ntabwo umuntu yabona umwanya wo kubirondora ariko ndagira ngo mbabwire ko nko mu byerekeye imishinga ya leta uburyo imishinga itangira akenshi imishinga itangirwa n'amatohoza mu baturage kugira ngo bamenye igikenewe noneho hakaba ubushakashatsi bw'abahanga kugira ngo barebe niba ikintu bashaka kwicaza aho ngaho muri ako karere nimba kizakunda nimba ubutaka bukemerera nimba ari nk'ikintu cy'igikorwa cy'amajyambere gisaba nk'isoko nimba abaturage baho bafite uburyo bwo kuzagura etc hakaba ubushakashatsi hakaba amatohoza ariko iyo urebye inzira yose processus yose yo kugira ngo umushinga utangire usanga ari ikinyoma kuva ku ntangiriro kugeza ku ndunduro ibibazo babaza abaturage mu matohoza baba bazi ibyo bashaka kumva ko bazabasubiza bakaba bazi ibyo bashaka kwemeza bakaba bazi ibyo bagomba kuzabwira abazabaha ayo mafaranga les bailleurs de fonds bakaba bafite n'inzobere zizajya zakira abaje gukora igenzura bakabereka ko za etape zikora neza bakaba bazi n'uburyo bazerekana imibare ya nyuma n'ibyagezweho kandi akenshi bihabanye n'ukuri noneho rero icyo kuvuga yenda yuko nimba hari n'ibyagezweho hari ibiba byagezweho genda byemera hari ibintu bamwe baba bageze ariko wareba inyungu bifitiye umuturage iyi nyungu kayibura Dokongiye nkababwira ni mu rwego rw'imihigo wa leta nigena migambi naho ubushakashatsi nakoze bwanyeretse ko leta itangije umushinga cyangwa iyishyize en route projet runaka cyangwa itekerezo runaka ibireba inyungu zayo direct uburyo izavanamo isura nziza y'igihugu kizi gukora kizi kujera kurusha ibindi bihugu uburyo leta izavanamo ishema ryo kwitwa yuko aribo bareba kure muri leta zose zo muri Afrika no kwisi inyungu bazavanamo zo kwitwa yuko ibintu bimwe abandi banyafrika batigeze batinyuka gutekereza ko babitekereje niryo gena migambi rero buri gihe ni inyungu ya leta inyungu y'abaturage ikaza nyuma noneho wanareba iyo mishinga ni ibintu institute nk'ingi ishobora gusaba ubushakashatsi bwimbitse bakazabitubwira kuko leta y'inkotanyi ifite abahanga kuko bazi imibare bazi gukora za etude nziza kandi bakaba bazi no gupresenta ama projet yabo ababayeri de fonds bakabemerera amafaranga akaza ikibazo rero akenshi ni uburyo ayo mafaranga bayakoresha ni imputation uburyo bayakoresha bagomba kuzana amafaranga bakabanza 50% akanyerera ajya mu bintu bitama agaciro ibintu by'igisirikare ibintu by'ubutasi ubu ngubu barimo barashyikira ikipe yitwa Arsenal noneho udusigaye duke bakaba ari twobohereza muri ya projet bakabwira abanyarwanda kwizirika umukanda ababakorera ntibahembwe ugasanga ni ibibazo bije arasheni ikindi kibazo nacyo gikomeye mu micungire ya kira gihugu par iriya system ni iriya ngeso bafite yo gutekerereza rubanda abaturage bakaraba babwira ikibafitiye akamaro ngo wihinga ibijumba ngo wihinga amasaka ngo randura urutoki ngo tera ibi urumva kandi bagakora ku buryo babisobanura mu nyandiko no muri za etude zabo ku buryo abaterankunga bavuga bati koko bya bintu ni ibintu nagashya ni ibintu n'ibindi bihugu byo muri Afrika byagombye gukora murebe nka kira kintu cyateye cy'amafamu
cyo kuvuga ngo ahantu hateganyirijwe kuba urwuri hagakorerwa ubworozi ngo ntabwo hagomba guhingwa ku buryo banarandurira abaturage imyaka. Ubundi wacu umuhinzi mwiza bari n'umworozi, umworozi mwiza bari n'umuhinzi. Nka kiriya kintu iyo wumvise abayobozi mu rwego rwa district babisobanura babivuga pe, bagategeka abaturage kurandura imyaka cyangwa bagatemeje ubundi mu ntara y'Iburasirazuba batenye za hegitari z'amasaka zisigaje nk'amezi 2 ngo bagire babihinka ibisigaye kandi banategetse abaturage ko ari bo babyitemera, bamwe bari bahahamutse. Donc icyo kintu cyo gutekereza abaturage kandi ugashaka argument zose zo kwerekana ko ibyo ukora ari byo. Itekinika nk'intwaro yihonyora muntu, itekinika nk'intwaro yihonyora muntu. Matata ntari hano yakoze ubushakashatsi butomoye kuri Gacaca. Barakubwira ngo Gacaca ngo iyunza abanyarwanda, ngo Gacaca yajije kumva abanyarwanda kugira ngo abanyarwanda bikura amaho mu nda, noneho abanyarwanda biyunge n'abaturanyi kuko akenshi ubwicanyi bwabaye mu bantu baturanye. Très bien. Ariko wareba ubushobozi bahaye izo nyangamagabo zacaga izo manza mu rwego rwo kuzigisha yuko batagomba kwitiranya ibishoboka n'ibidashoboka, mu rwego rwo kumenya yuko bagomba gutekereza kuri uwo murenge w'iwabo uburyo bizagenda, niba honyora buri wese uburyo bizagenda, uburyo noneho leta itatinye kuzanamo ingamba zayo mu rwego rwo kugira ngo gusa yifungurire za gereza. Usibye ko hari n'abari barangije ibihano muri za gereza Gacaca ibasubizamo. Nk'ubwo rero bo iyo berekana ibyegeranya byabo za raporo, berekana rwose ko Gacaca yashoje umurimo mwiza wo kunga abanyarwanda, abanyarwanda bakavuga ukuri, abanyarwanda bagahana ikibi cyabereye iwabo, bakerekana miliyoni irenga y'abantu bakatiwe, bakibagirwa cyangwa bagahisha yuko mu by'ukuri uwanyuze muri Gacaca wese n'uwagizwe umwere ntabwo akiri umuturarwanda, agenda yubitse umutwe, icyo cyasha kimuriho. Kuvuga rero ngo Gacaca yaje yunga ngo yarunze yarangije umurimo, ibyo bintu birahisha umugambi wundi baye bafite wo gukora ikintu kimeze nko kuyungurura umuryango nyarwanda abo badashaka bakabicaza burundu. N'iryo terambere turimo tuvuga, iterambere ry'u Rwanda berekana mu mibare ririmo bande, mu by'ukuri ririmo bande. Serge muhora mubivuga, iriya balance commerciale, iriya mibare ya PIB idasanzwe rwose, nicyo bita umuvuduko. Urimo abanyarwanda bangahe? Kwa kenshi usanga ari abanyamahanga bafite ayo masoko, bafite ibyo bigo bikomeye, bakaba bakorana n'abandi bantu babavunyi ba leta, iryo faranga rigasikira muri abo ngabo. Noneho bakabwira abanyamahanga, bakabwira ati muze murebe igihugu cyacu kiraproduce amafaranga. Ejo bundi bamaze bisibana bavuga n'ibya made in Rwanda, bakirata ku buryo bavuga ko na sekeni nta munyarwanda ugomba kwambara sekeni kandi bati sekeni nahani rahaba. Urumva ni tekinika. Ariko wareba uburyo basobanura gahunda zabo ugasanga rwose ni nta makemwa, byose bigiye bihuye. Ariko nabagereye no ku kintu nise iyi tekinika nk'ihameremezo mu mateka n'amategeko. Amateka nibyo byose, histoire. Ngo twagira Mungu ngo Kagame yaramutsinze mu 2003, yaramutsinze si ni bande bagenzuye ayo matora, ni bande bakoreye ku yahe mabwiriza, ni bande yari yamamaje ati, byagenze bite nyuma? Kuko wenda we yashoboye kwiyamamaza, ashobora kuhahita ajyana amahirwe avamo. Ariko noneho murabona neza ko Kagame yavuze ati sinongera gukora iri kosa nk'iryo nakoze mu 2003, none nzajya mbatangira hakiri kare. Iryo ni tekinika mu mateka. Itekinika noneho mu mateka no kuvuga noneho l'histoire,
kumva umuntu nka James Kabarebe muri discours asa nkavuga yuko u Rwanda rutari ruriho mbere ya 1994 ku Rwanda rwari ruriho kugeza muri 1959 ku Rwanda mfeti rwabaye nk'umurwayi ujya muri coma profond agasinzira kuva 1959 akaza gukanguka muri 1994 akongera akabaho kandi ibyinshi bicayemo rotissu infrastructurel yose barayihasanze muri iyo Butare twavugaga gihe niho navukiye mpiga amashuri mpiga kaminuza mu cyarabu hari ahantu hahinda hameze neza kandi nabo barabu nta nuzi ko ari n'abanyamahanga ari abantu bacu baduhereye akazi ababyeyi n'abasukuru baduhereye akazi abantu bacu ukagenda ukagura ikintu cyawe kiryoshye ukagenda ukajyana nawe mu cyumba muri campus ukagenda kumurishira ubu ngubu bavuga ko nuhanyura ubu ngubu hanyura yihuta kuko amasaza araduma avuga ko amazu Neriko bagira ubusa bivugaga ko amazu menshi yaba amatongo ku buryo yamezemo ibiti numva n'uwitwa Eugene Kayiranga niwe ngo ni meya wa Huye avuga ngo ibintu birahari ngo hari stade ngo hari ngo stade ngo yo mu rwego mpuzamahanga ngo ahe n'amazu amwe namwe maremare aya mazu se iyo urenze redo chaussée hejuru usangamo ikigo n'imbeba ntizishobora kuba ko nta buzima buhari imbeba iba ahantu hari igishyimbo ikaba ahantu hari ishaka ugasanga ibintu bavuga ngo bateje abanyarwanda imbere urumva noneho rero mu mategeko mwabivuze processus yose yo muri 2015 yo guhindura itegeko nshinga biteye isoni ntago mu munwa kiriya kintu ntimwakivuze wenda hari abakivuze cy'uburyo ngo abanyarwanda hafi miliyoni enye ngo boherereje ubusabe Perezida wa Repubulika ngo bamusaba ngo rwose ngo ahene iryo tegeko nshinga ngo hanyuma ngo ibintu bikomeze kiriya kinyoma cy'uburyo bashizeho igituta abantu ku mirenge bagakubitwa bamwe bagacirirwa ishyanga bari ku kazi bakakavaho uburyo bakoze ku buryo abana bose bashyigikiye itabaza ya Diana Rwigara nyuma yaho nta wamenya aho bari wakoraga yavuye mu nzira wigaga yavuye mu nzira wari ufite akantu iwe yavuye mu nzira n'ababyeyi baratotezwa hakwiye nk'abantu baba sociologue bashobora kuzadukorera etude bakayitwereka nayo ikaba irindi hwa mu kirenge cya Kagame n'abandi ubwo bugome bakoresheje kugira ngo abanyarwanda batifuza iriya ngoma bakenyere bikorera uduseke ngo bajyanye ku nteko basaba umuntu ngo agumeho kandi tuzi uburyo ku mirenge babasinyishaga kandi nkeka ko Kagame n'umunyabwenge ntabwo ayobewe ko abanyarwanda baba bazi ko ababeshya kandi abanyarwanda nabo ntibayobewe ko bazi ko ababeshya afeti bose babiziranyeho bose babiziranyeho ariko abanyarwanda kuko hari icyo kiboko hari iryo sasu hari umudaso utera imigeri bakavuga bati iki gicuku kizagenda bagitamuruke reka dukora ibyo tubwiye abikora rero abizi ntacyo bimubwiye atangira kampanye ku itariki ya 14 z'ukwa karindwi mu Ruhango yaravuze ati giye ati baravuga ngo ni kampanye ati genje kubisura kugira ngo twishimishe ati ibizava mu matora birazwe kandi abaturarwanda bamaze igihe bafite inkeke yo kujya gukora za repetition zaho bazahagarara bakagenda saa 11 ngo bazahagarara kugira ngo bakire umukuru w'igihugu ngo kugira ngo bazagaragare neza umuntu agatangira kampanye kweli avuga ati naje kubisurira abantu mu Ruhango ni nahavuga ati naje kubisurira kugira ngo twishimane tumarane umwanya ati amatora yo ati termine deja no ku itariki ya 31 z'ukwa 5 z'ukwa 15 yifuza abanyarwanda umwaka yaravuze ngo ndabashimiye abanyarwanda ngo kuko ngo mwansabye ko ngumaho ngo none ngo ndabibemereye nuvuga ko kuri we amatora yari yarangiye itekinika mu rwego rwa mategeko noneho ntiturangize tutavuga itekinika mu rwego rw'ubanye n'amahanga mw'abantu mwe muri ibi bintu birimo biba by'uko u Rwanda
rusigaye rwitwa nka paradis ku isi. Hari umuntu w'umutunisia w'umutransporteur uherutse kuza iwanjye sinza karimo yaraje kudufasha, hari ikintu yaraje kumfasha gutwara twaguze muri kamyoneti, noneho turimo tuganira tugiye kugifata, turaganira ambwiye ati cousin ati ruwahenda ndi umunyarwanda, ati yo ati umunyarwanda ashaka guhagarika imodoka kugira ngo amobere ngo kuko abanyarwanda nabo bagabo cyane ngo kuko Kagame nabaye jene mburuko ngira. Tugeze no ko musaza w'umuzungu tugiye gufata icyo kintu cy'ikimebre, ahita ambwira ati monsieur ati ile Rwanda ati connaissez Kagame Paul ati Rwanda nabaye jene mburu buryo mbigenza nshaka nibyo ngibyo giye kugira ngo mbivemo. Akambwira ati mu Rwanda ati sukuri iki hano nigende mu Faransa ni nkuko nawe ati se ati iyo abagenera umunyarwanda ati nabi wanyu ati kuko wanyu ati ibyashira birakora ati security rari uruko mbigenza. Donc baratekinise mu banye n'amanga bafite za role diplomatique zibakurikira aho muri twese ubu ngubu twese badukurikira bagatanga amafaranga atagira ingano, amafaranga yavuye mu mifuka y'abanyarwanda, abanyarwanda bashonje bagatanga amafaranga kugira ngo iryo tohoza barikora. Bamaze guhindura za serveur z'ubutasi informatique bakora, bafite arume ya technologie de l'information de la communication y'abantu bamwe bahemba abandi baba bénévole, ariko bafite icyo kintu cya surveillance en permanence ijoro n'umunsi kugira ngo bamenye uko akaje, bamenye ka Twitter ngo banditse, bamenye bavugiye kwita uko ari we, bakamwandika ahantu kugira ngo wenda igihe nikigera bazakora icyo bashaka. Nayo mafaranga aza, nayo mafaranga ava hanze. Ikintu nagira ngo mumfashe kwibaza ni gute abanyamahanga bazi ubwenge, bazi amateka yacu kurusha twebwe. Umwana w'umunyarwanda umubaza kuvuga histoire y'Ubufaransa akayizamuka kuhera mu mwaka wa ryari kwa mubazi histoire y'iwabo c'est la nuit noire. Abanyamahanga bazi amateka yacu ni gute bemera uriya muntu akababeshya kuriya? Ejo bundi kuva mu 2006 Kagame Paul hagarika umubano n'Ubufaransa akirukana RFI, muzi uburyo yafunze centre culturel y'Abafaransa, yarayishenye, muzi raporo umucyo ibintu birimo, muzi amadiskuru ahora avuga, muzi amadiskuru mushiki wabo ahoramo. Ni gute bashobora kwemerera ko uwo muntu mushiki wabo bashobora no gutinyuka kuvuga ko yayobora OIF? Ni gute bashobora kumva ko bari abantu bafite ubumanzi bwo kuba bashobora guteza imbere igifaransa? Eske ni barabyemera? Gimuye mumbwira iyo communauté internationale nimba ari bazima. Yego bavuga yenda ngo hari izo intere ngo zo muri Kongo niki, ariko se barumva bubwabo icyo gisebo cyo kugira ngo umuntu w'umwicanyi abakeneke kuriye? Bishoboka bite ko umuntu ashobora kwifatira isi yose, akifatira isi yose? Ejo bundi Kagame azasaba no kuyobora na Conseil de sécurité. Ndashaka kuvuga les 5 permanents, ubundi buri gihugu cyose azabisaba. Noneho mukareba iryo tekinika uburyo buri cyumweru hari akantu gashya azana. Yeze kuvuga ngo ashaka kwakira abantu bo muri Israel, turasakuza bisa nk'ibicwekere, ariko iyo dossier ngo ntabwo amfite yahagaze, iracyakomeza underground, iracyakomeza. Yashakaga iki ntitwakivugira n'ibirebire, bariya bari abantu impunzi zo muri Libya ashaka kuzana. Buri gihe tugasakuza agasa nk'uhagarara, igihe tukiropro na soufre akabatangiye ikindi. Buri gihe itekinika nta soni. Yewe rero ndarangiza mbabaza nti iriya tekinika ko ariyo ntwaro itugejeje kandi hatugumishije kandi ishobora kutugumisha izindi ngoma igihumbi. Tuzarikizwa n'iki? Naganzwa vuga cyane. Ega reka nkubwire rero, urakoze gahora n'Imana rero. Reka nkubwire iryo tekinika
nk'intwaro irembeje abanyarwanda itwambuye ubumuntu, iryo tekinika tuzarikizwa n'ikibatsi cy'abanyarwanda. Icyo kibatsi uburyo ngisobanura ni igiteranyo cy'izo ndangagaciro abanyarwanda dufite twahoranye, n'ubu wenda zishobora kuba zisinziriye kubera iriya repression, ariko zihari: gukunda kuvuga ukuri, kutarebera umuturanyi inzu y'irimo ishya, kutipfungira mu nzu ngo urye wenyine hirya barimo bazira inzara, kumva urugamba ugasuma urusanga, nicyo kibatsi. No kumenya imitego y'umwanzi nabyo biri mu kibatsi. Nidufungura amaso tukamenya iyo mitego y'umwanzi, tugagaruka kuri izo ndangagaciro. Mukuru wanjye Munyarugero yavuze yuko ubutwari buzadufasha gutsemba ubukene, bukadufasha gutsemba ubujiji, ubutwari bukadufasha gutsemba urugomo. Umunsi twageze kuri izo ndangagaciro, nta nubwo dukeneye kuzongera kumena amaraso, kuko yamenetse arahagije. Ndagira ngo mbabwire rero, icyo kibatsi benshi muragifite. Sendashonga yatweretse inzira, yari afite ikibatsi. Benshi muri hano muragifite. Thomas Nahimana uyu nguyu yarasisimbye kenshi ngo ajye mu Rwanda, Kagame aratinya, yavuga ati ushobora kuza nkagira ibibazo. Icyo ni ikibatsi. Abagifite rero ni murawuriraho n'abandi, noneho duhagurukire rimwe icyo kinyoma. D'abord tugitamaze, gutamaza ikinyoma, kwandika akamesaje akariko kose, ariko icyabaye kibi ukarara ukivuze, nubwo abandi baba bakivuze nawe ukagisubiramo. Gutamaza ikinyoma, kwanga ikinyoma ukagitamaza. Uburyo bwa kabiri bundi dushobora kurwanya icyo kinyoma, kuvuga amateka yacu tukayavuga. Baravuga ngo kubera ko intare zitagira umwistoriye wazo, historie umuntu uvuga amateka, ngo kuko intare zitagira umuntu uvuga amateka yazo, ngo za histoire zose zihanganisha n'abahigi, ngo buryo ngo zirangira ari abahigi batsinze. Nimutavuga amateka yanyu, kandi wo duhanganye we ayatuvugira ahubwo akayandika uko ashaka, none se nutavuga aho wanyuze? Kandi amateka y'igihugu cyacu ni amateka y'imiryango yacu. Amateka y'imiryango yacu ni igiteranyo cy'amateka yacu ubwacu individu. None se twese nitwicecekera ngo ese ndavuga ngo ndavugira si, bazatwandikaho ibintu byacu, bazandika ibintu byacu uko bashaka, bigeze naho n'abana bacu batinya kongera kwemera ko ari abana, ari twe twababyeyi, tuzaba ibikoko. Umuntu wavuye muri Kongo agatraverser ya cyamba n'amaguru akagera i Kongo cyangwa akagera muri Centrafrique, icyo ni igikorwa gikomeye kiruta za explorer z'abagenero. Iyi histoire se nutayivuga, si ukuvuga ko twese tuzatwandika ibitabo nka Munyarugero cyangwa nka Biruka cyangwa nka Nkuringoma, ariko ushobora no gufata ikayi ukandika, no gutabyandika byose ukavuga uti hari ahantu narusimbutse, uti ni hangahe, 2 3 4 5. Umwana wawe cyangwa umwuzukuru wawe ntabwo kuri ako kantu akabona uburyo papi yasimbutse urupfu, nta wundi uzanamubwira ko ise yari umwicanyi cyangwa se ko ari umwicanyi ngo abyemera. Azavuga ati yewe amateka ya sogokuru ndayazi, sogokuru yararusimbutse. Nimutavuga se amateka yacu, mukarekera bariya kuyahimba bakandika uko bashaka, agiye mu murongo w'ibyabo, none se bizagenda gute? Tuzazima. Kandi buri wese afite amateka ye, hari abakuru hari abatoya, buri wese afite amateka, afite aho yanyuze. Hanyuma rero uburyo bwa gatatu bwo kurandura icyo kinyoma, iryo tekinika, ni uguhaguruka tugatera sentiri bariya. Nabyo si ntago bivuga, hari uwabivuze, ntago bivuga ubwicanyi, ntago bivuga indi mivu y'amaraso, ariko iyo contestation dufite mu mutima, Abanyarwanda benshi barayifite. Dutinyutse
kuyivugira rimwe iyo tekinika ze ryakongera kunyura he ubu koko kubona kuri 24 z'uku kwezi dutegura imyigaragambyo i Paris Porte de Versailles hagati Paris je narabaze nasanze tutarengeje 50 ntiturengeje 50 kandi turahari kandi twese ntabwo turi dakora ahubwo nkabona abanyabwenge bari nko bakritika uko byagenze bari nko bavuga uko byagenze ngo twari duhagaze nawe ngo niki batari bahari none se ubwo murabona iyo tekinika tuzarisunika dute donc reka babwire icyo kibatsi kirakenewe abagifite ni mu kirahurira abandi tunyomoze ikinyoma iryo tekinika turi nyomoze mugire iryo bakora ryo kwandika amateka cyangwa kuyabwira abashoboye kuyandika ufite ibintu yabayemo bikomeye ayumva adashaka kubyibagirana azazambwire je biruka nzabishakira umwanya bimwandikire mbihe n'abandi babisome kugira ngo ntashyiramo communisme yaje icya gatatu kurwanya iryo tekinika tukarirwanya kandi tukarikuraho ndabashimiye byabo yuzuye nk'amatindo y'ubakana